Witwa nde wa mugabo? Nyirimana Jean Claude. Tubwire, warize, uri umugabo, bimeze bite? Njyewe narize, nta muntu ukura adakandagiye mu ishuri. Ugarukiye mu wa kangahe se? Njyewe nagarukiye mu wa gatatu primaire. None se wize hagana? Kubw'Abadage, kubw'Ababiri, ryari akamuhoza. Hari abantu batubwiye ngo we n'indege urayizi. Urayizi. Wayibonye hese? Mu rugo yarahabaga. Ubwo se iwanyu yahabaga gute? Umwamikazi wavuye mu Bwongereza ni umukecuru wanjye. Ariko buriya nta kintu mubonamo mwese. Hari abantu batazi iby'indege se cyangwa kuyitwara, waba unyuramo gakeya? Indege ukuntu bayitwara, bafata i o a e, habanza inyuguti eshatu. None se bagiye gutwara indege nta kintu bazana? Hari igihe bazanamo danger d'amour. Ugize ngo iki? Gasubiremo ako kantu. Hari igihe bazanamo danger d'amour. None se bazanyemo danger d'amour biba bigiye kugenda bite? Iyo bazanyemo danger d'amour, hari ikinyoteri gitukura kiba kikwereka ahantu ugiye guca. Niko musore, wowe urabyemerara? Ibyo avuga arabesha, arabesha, ibyo avuga arabesha, kandi ngenda narangije. None se wa mugabo, ubundi ibyo bintu wabimenye ute? Nyine njyewe buriya nuko mvuka kwa Hitireri. Ugize ngo iki? Uvuka kwa Hitireri? Njyewe mvuka mu zuba. None se ubundi wa mugabo, ubundi ukiva kwa Hitireri wari wambaye iki? Njyewe nambaye ikote rya Yesu nurutse kwa Hitireri. Sha warihuse yarapfuye. Qui s'assied? J'ai vu ça Marie Dodi. Yala uziko bikaze. You are capable of. Tuzi icyo ushoboye. Space for you in the world. Nta mwanya ufite muri iyi si yacu. You have two choices. Ufite amahitamo abiri. Kneel, Pfukama die. cyangwa upfe. I was a slave until I died. Nabaye umucakara kugeza igihe napfiriye. I kneel before no one. Nta muntu rero njya mfukamira, nta muntu njya mfukamira. Shanyarazi bose abatamu. Hey! Abereka abagwani.